Vava. Karame. Amakuru. Ni meza. Eh, nari ngukumbuye. Eh. Cyane cyane. Eh. Twari twarakubuze muri Kigali umaze iminsi he? Maze iminsi ndi mu cyaro. Nari maze iminsi ndi Nyamasheke nge kumva nyine numva. Numva abantu baramamagaye. Ariko na mbere hose nyine kwa Moni uko Raira nago nigeze mbana nawe nabi nubwo hasaga ikintu cyo kugabana amafaranga naganiriza amwe mu nshuti zanjye bakambwa ati akwaka amafaranga menshi biki n'ibiki nta nzi neza ko nigeze mbana nawe nabi nakunda kunsanga muri gift akanjya ku shopping rutuhenda kambwira ati se nzakurangira akazi ahantu nkumva ni ibintu nyine bitabaho eh ariko nyuma za ku kumamagara arambwira ati uzashaka ahantu ho kuba ubundi nkurangira akazi no kubwo rero na gucyo gihe ndi mu cyaro nica amafaranga nagerageza nko kubona 50 gusa ndasa ndakodesha bati ntago amezi atatu bye ukwezi kumwe byemewe nibura make ni nka 2 cyangwa 3 no kubwo rero nabwo ndazenguruka na komisioneri aho ngeza ati nzu n'ibihumbi 150 ati hani remera inzu zirahenda nuko ndaguma ndashakisha rero ndangije mbona inzu ariko hagataho nari maze iminsi nzi Kigali nkakora interview n'abanyamakuru batandukanye hanyuma pasiteri akambwira ngo ntago uzaguma mu cyaro ntago uzaguma mu cyaro umugisha wawe uri Kigali ati sahane yawe uri Kigali ntariko muzambarize niba iyo sahane ifite n'ikigo nuko ati ese kiyeri nyine uramuzi mwahanuriye ngo yago ati rwose ati ntago uzaguma mu cyaro ubwo rero kuko niko byagenze ntago nahatinze na hisense ariko yeze Kigali nsanga ibibazo by'amageto birahabanye nuko rero ndavuga nti ubwo mbonye icyo kiraka reka nsubire mu rugo wenda iki Imana yari yarampaye nari ngezeho nkigurishe nze nshaka ukuntu nishyura izo geto z'abaturage nuko ubwo rero nibwo nafataga kamwe mu duka mfite ndagatemagura ngatemagurira kuri iyo geto nkajya ndarasemana kuko ubu nzongera kubona kandi gaka nk'abandi ubusa aka gaka kanjye kazizike nuko ubwo rero usanga ibibazo bimwe bikemuka ibindi bikaza nuko bati uri aha i Kigali rero ugura gaze reka ibintu by'imbabura ntiwacana imbabura ngo uzabive muzajya ukererwa atuzagure gaze nagira ngo ndabashije gaze bati n'ibihumbi 35 mpaye nuko ubwo rero ndavugana ariko se nti nzagura imbabura ntinzagura imbabura hakaba igihe rero uba wazigamye nk'ibyo 200 wajya kubikoraho tese kandi noneho kazi nibidakunda ubu bizamera bite koko ukaguma rero uraho ugenda uduhungura isasi nuko ariko mbona no gushimira abavandimwe bari hariya hanze muri Amerika Imana ibahe umugisha mwinshi cyane kandi ikibaheka ku mugongo wayo yasezeranije abayikunda na banyibye telefone hambere aha bantekerezaho ndongera mbona indi bantekerejeho nanone ngiye kubona gaze nk'abandi bana bose nibyo kubahwa kugira ngo umuntu akubere nk'umuvandimwe atakuzi ntumuzi uwo muvandimwe ninde mbese n'urukundo rw'Uwiteka Imana mbese ntamenye uko narugereranya gusa bariya abantu bari hanze Imana ijye ibaha umugisha mwinshi ubushize rero nzi ko umuvandimwe yabanyuzeho arabatuma murantumikira ndamushimira cyane ntajya akunda abantu birirwa mutangaza ku itangazamakuru ariko wamuvuga kumva nawe kumushimira oya nzabanza mubaze hari igihe bata nago bajya bakunda kumenyekana cyane nyine ngo ku itangazamakuru bivuge utababajije ariko ndamushimira cyane yansubije kuri rezo nari nababaye cyane icyo gihe nakoreraga telefone nayo idashyitse nibaza ukuntu nzayibona bikanyobera mbona nsubije kuri rezo ndanamushimira cyane Imana impa umugisha kuko nanjye ndibona agakoresho nk'aka abandi bana bose k'iterambere kagaze ni ukuri Imana impa umugisha mwinshi kandi aho yakuye ihasubiza umugisha wayo ubwo muvandimwe yakuguriye gaze anyweresha n'ibirenze gaze n'ibirutaho gaze
gusa imana impu mugisha ariko numvaga icyo ariyo kibazo kimbangamiye abandi bana bakambaga ati ntago uzabaho muri umujyi wa Kigali udateka ngo uzabivemo atama restaurant yaho abahenze ni 2400 se ni 5000 kandi 5 wakabiri y'iminsi ngahe atuzagure gaze nkumva ni ikintu kiri hejuru cyane nkumva ni ikintu kindi ushisha ubushobozi nuko wow umuvandimwe no gushimirwa cyane Chera nyiva mu cyaro mu bintu ragira yambajije arambajije atese uzi gucana gaze ubwo rero yuri gusaba akazi wiri ndaguhakana ibintu byose bande bana bari bambwa ati ubu ibintu byose bakubaje uremera ko mana yanjye mpe ni yakubwira ngo uzi kwigisha icyongereza bari kubyemera nari kwikiriza da kugira ngo ubone akazi none imana ishimwe ko ngiye kwicana aho ari yanjye nabonaga gaze ari ikintu gihenze ari ibintu nyine by'abantu biterambere b'ikigali basobanutse nuko umve ntabwo babyoroshye vava karamen ugukunda urumva mana nuko nari maze iminsi ndi gusenga ndi kubwira imana ni mana aho kubwo amaze kumpamagara ati yayohereje ndavuga se n'ubundi mana ngo meze ntekereza imbaburana ibyo bihumbi ijana byongere kuri bya 200 nongere ngo ureka kaka ka 300 nari kwa simba buranzanya nyicana ryari nuko ari kubwo nari maze iminsi ngo mbona ngo isafuriya nziza ngo iriho umufuniko nicoro ndyamye nkarota ngo nkabona isafuriya nshya cyangwa iriho umufuniko avuga nari ku nzozi ndota nazo ni nk'inzozi z'umuru wira safuriya irimwe ibiki ariye nuko ariko nyine ubwo nicyo nyine wenda inzozi zashakaga kunyereka Imana iragukunda rwose urumva ibibazo byanjye byose umuntu witwa Gihozo yigeze kuvuga ngo buri muntu wese asengera umusamariya ngo uzi ibibazo bye wasengera umusamariya ukwiye ngo uzi uko abayeho ngo uzi n'ibibazo byiwe ndashimira rero ijuru riba ryambaye maso rikanyuhereza umusamariya wo kumenya ikimbabaje umusamariya ubwo wahuye n'umusamariya uno munsi ariko buriya vava si ukuriye gushimira nk'imana urabona nkurikije ukuntu najya numva amateka yawe buranze ukuriye kugushimira imana mana ndayishimira cyane pe ndayishimira cyane gura abantu ku mihanda gura abantu mu buzima bubi ikabakura mu mubabaro ikabashyira mu munezero nyine bifite imbaraga nyinshi ifite inzira nyinshi igenda inyuzamo umuntu gusa nuko wibona muri za nzira ugatangira kurengwa ugatangira kubona ko nta kimaze ariko igihe cyose niba uziko wari ushonjika kugaburira ujye wibuka wa wundi uri hehe uri inyuma ushonje bava uburiya ibintu imana imaze kugukorera kuva nyine wabavava vava harya mbere y'uko ubavava witwaga nti nitwa Valentina n'ubundi busanzwe Valentina ariko uburi vava hari n'abajya bongera ngo dore imbogo nyine hari abantu bajya basenga imana ikababwira ngo izabahindurira amazina rero nubona rihindutse uzamenye ko yagusubije ni ukuvuga imana niyo yakongereyeho dore imbogo nasa ntabwo ari nyine ntabwo ubwenge bwo kumenya gukora iyo ndirimbo irakundwa wow ni nkaho wabatijwe ubwo dore imbogo ni izina rya batisimu iba yaguhinduriye amazina ubwo dore imbogo ni izina rya batisimu reka dore imbogo njye nta n'ubwo ndikunda ntabwo urikunda ariko icyo nari ngiye kukubwira vuga nk'ibintu nyine mera nk'uri gushimira imana kuko imana yagukoreye ibintu byinshi kandi yagiye ibigukorera n'ubundi ku karubanda nawe yishimire ku karubanda ibintu yagukoreye byose kuva wabavava juru nyine ibyo umaze kugeraho ngasa n'uyishimiye ikintu cya mbere nyishimiye ni uko yirukanse ku byanyirukagaho indindira ubugingo n'umubiri abandi barapfuye ariko njye ndacyariho abandi bararwaye ariko njye ndi muzima ibyo byonyine gusa kuba mfite amaguru abiri n'amaboko ni ubutwari bukomeye kuko turindwa n'imbaraga tutazi kuko tujya duhumeka n'umwuka udusabye fagitire yawo ntago twayibona najyaga nkunda kubwira abandi bana ninjye nzabyina imbere ya perezida wa repubulika nti mpate ibinini hari ukuntu abanyeshuri babyina bagata amafoka abandi bakabyina bagata ibiki byose ndavuga nti nanjye nzabyina nimubona nti mpate ibinini kuko yandihiye mituweli kuko mbona cya kinini ntahangayitse kuko mbona rwa rushinge ntahangayitse ubwo rero imana nayo niyo gushimirwa
Dawidi ngo niwe wigeze gutamba kera ngo aratamba ari mu rusengero ngo amaze gutamba ngo umwenda ngo urabeyuka noneho ngo umugore ngo arangije atari ko burada Dawidi mujya munde beragira ubwenge ati Dawidi si umusazi ati burada Dawidi aruzuye Dawidi ati nabikoreye imbere y'Uwiteka Imana wanzamuye akandutisha siko ndetse n'iki n'urubyaro rwe rero natwe uyu mwaka urangiye tugomba gushima tugashimira byinshi byiza Imana yatugejejeho tugashimira na babandi bahagaze bayihagarariye bakadufasha tukabasha kugera kuri bya bindi byatugoraga tukabasha kubigeraho neza nk'urugero nk'iyo mituwera nk'uko nari mvuze igitekerezo cyatekerejwe na Leta y'u Rwanda Leta y'ubumwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyo gihe wajyaga kwa muganga arwaye agacibwa amafaranga menshi rimwe yarayaburaga cyangwa se bakagurisha n'isambu yakabarengeye ariko yakoze ikintu kidasanzwe ubwo nicyo cyonyine wishimira sima umva ni byinshi ngiye nashimira Uwiteka Imana gusa nigeze kuvuga nti ndiho mfite amaguru abiri n'amaboko nishimwe rinini naho ibindi byose byo nibyo yadusezeranije kuzageza tugize gute dupfuye kuko buri kiremwa cyose Imana yaremye izi nibizagitunga kugeza kigize gute kipfuye hari indirimbo igivuga ngo yaguteguriye kuzabaho kugeza upfuye ukugira ubwoba bwishi uterwa n'abantu kubera yuko kuzabaho bizwi n'Imana kuzabaho rero n'Imana ibi bizi yonyine yo mwijuru Papa iminsi yashize bigeze bavuga ngo bigeze bavuga ngo uratwita warabyumvise baba bari kubeshya barabyumvishije ariko baba bari kubeshya kuko Sandrine na Elisa baramamagara tuzaze tugupime ndagenda barampima rero bajya bakunda guhimba inkuru nk'izo ngizo nyine zo kubeshya ashaka ziyuze baba bari gushaka views ibaze dore ntabwo ari utwite reka reka ntabwo nari ntwite kandi nawe wazi uvuga ngo uratwite ngo urashaka abantu bakugurira imyenda y'umwana ryari se hari ikiganiro nabyumvise wa muhungu ahamagaye se ngo ni we barabeshya nyine nanjye nahise nirwenya ndavuga nti ahubwo bangurira imyenda y'umwana bari kubeshya ngo bari kukubeshye mesiva va karame ariko urabona uri mukuru ibintu byo mesi uzakomeza uri ingaragu bimeze bite nzageraho nyine nshake ningira amahirwe nkaronka nzashaka tuba turi kupagasa tuba turi mu rupagasa none se nk'ubu baraguhamagaye vava buri wese abafite nyine nk'umuntu mu nzozi ze yifuza niba ari nk'umuhungu abafite reka njye ntabwo njya nifuza jyewe shwe ntabwo njya nifuza we nk'umuntu nyine uzakubera umugabo wifuza akwiriye kuba meza ati umva w'Imana izampana uwo nguwo kuko ntabwo nakwifuza ngo mana ngo uzampa umugabo umeze gutya na gutya nshobora no gutaha namubonye nkasinzira nk'abandi ko basinzira ubwo rero nibona yuko mfite iminsi yo kubaho izamumpe kandi nibona yuko nabwo nzasinzira naramubona nibyo kuko nizi igihe dusigaje igicyo maze ndakizi ariko icyo nshigaje ni ikizi rero niba muri cya gihe nsigaje yaranyemereye umwurugo izaruma kandi ntabwo nzabibwira ngo mana ngo nashaka umugabo ngo muremure ngo uwindi igera iriya ngo n'ababuno ngo agera hariya ntabwo nzabibwira ngo mana ngo ndashaka umugabo ngo muremure ngo ufite imodoka iyi n'iyi ngo n'inzu n'iyi ntabwo ibyo twibwira ari byo igira gute byibwira ahubwo nsenga mvuga nti mana uzampa umugabo utanywa inzoga n'itabi umurugo ruri ku rugero rwiza nk'urw'abandi kandi nzagira gute nzagukorera ubwo rero ntabwo wajyaho ngo uvuge ngo uriya mugabo ngo ubwo afite imodoka ngo mana ngo icyama nkuriya aramazi arayifite niyo ariko ashobora kuba yifite none ejo ntayo rero ntabwo wagendera kuri ibyo ngo uzashaka umugabo w'umukire kuko ntabwo ubuze Uwimana yakugeneye ariko abakobwa benshi babirebaho babirebaho ariko burya ntabwo ubuze icyo Imana iba yarakugeneye